Hanyuma se mukamusore? Wati. Ubwo se urabona iyi permis urayitahanara? Ubuzwa no kwitahana karo ko niteguye nkiga neza, ibintu byose biri ku murongo pe. Hanyuma si indanje irimo ubusa wanze kuntekera ngo nze ndiye mpaze koko, ubwo ndagira imbaraga zo kuyiguha koko? Ariko se karo, ibintu byo mu rugo ukifata ubihuze no mu kazi, ni ukuri. Ako se ntabihuza, mukamuso. Uje uba professionnel nawe. Uje ureka, mukamuso. Ubu nguko ntabwo ngenda ati: "Mukamusoni, genda untekeye ngende ndiye mu kazi meze neza." Mukamuso, ntabwo wanze koko? Ariko se nanze nimba uzanye amakimbirane mu rugo, kuki wumva yuko ugomba kunkoresha nk'ipunda? Nawe uje ureka pe. Nuko ye ako menya utazi ko ari njewe uragukoresha ikizami ca permis pe. Mana Menya utari bizi. Nyagasani, uri Nukuri. bunkoreshe, wonkoresha utankoresha, ubundi se wonsabira undi muntu ugiye kunkoresha ute? Ndagusabira undi muntu wiki, mukamuso? Nese ubundi ntago bazi ko uri umugabo wanjye? Ko hafanda ari nje yabwiye ngo ati niwe urakoresha mukamusoni. Ariko ntago azi ko uri umugabo wanjye. Ahangaha buri mupolisi aba afite umuntu arakoresha, kuko abantu mwese mwese muba mukeneye gukora permis, mwaba uri benshi. Mana yanjye. Ntumva. Ariko ntabwo mfite ko niteguye ko Ntabwo mfite, uri kumva umeze neza. Waranyigishije kandi ibintu byose wanyigishije narabifasha, ubwo gira uze umpere zino permis vuba. Sawa mukamuso. Aha tayari, sasa ubu ikizami catangiye. Okay, yumva soje gukorera ku gikaro. Tayari nanje. Gusa ibi nibyo ukoze, mukamuso? Mukendera. Tayari amanota 5 yamaze kukuvamo meza cane. Amanota 5 y'iki karo? Gusa mukamuso, wambaye umukandara w'iki koko? Ariko si ibi ni iki? None ndatwara imodoka ntambaye umukandara karo? Nze mukamuso, uri kwambara umukandara, ntiwarebye ko imodoka ari ndima, ntiwarebye ko moteri iri gukora, ntiwarebye ko gazi irimo, ntiwarebye ko esansi irimo. Ubu ngubu umukandara wambaye ni uw'iki koko? Ariko se karo, unyigisha imodoka ko wambwiye ngo ukigera mu modoka wambara umukandara, hari ikindi kintu wambwiye ngomba gukora? Ako mukamuso, Ni iki? ko nakwigishije gutwara imodoka, nkwigisha gusiga ubwenge mu rugo. Ubu ngubu koko wowe kubizi neza ko moteri ari umutima w'imodoka, ubu ngubu koko uri kuja gutwara, tuzi ko moteri ari nzima, tuzi ko imeze neza, ukaja gutwara imodoka ukambara umukandara? None se karo, iyo ugiye gutwara imodoka buri gihe uja gusuzuma ibyo bintu byose ko ari bizima, ko utwara imodoka turi kumwe, ko ntaraja kubona ubireba se, ubundi ubirebera he? Utabisuzuma mukamuso? Ubirebera he? None ubu ibaze none ukoze ku muriro ugiye gutwara mukamuso, imodoka ikanga kugenda, amanota yose ko natanyamara aka kanya? Ko se woyamara? Ko yose mukamuso, ko wabumbabaje, ko yose natanyamara aka kanya, ko arega wambabaje, arega mukamuso wambabaje cyane, wampemukiye. Waretse amakimbirane yo mu rugo kuyazana mu kazi, nuko. 5 yamaze kukuvamo kera. Soka tugende gusuzuma moteri turebe niba ari nzima. Iki gipolisi kirakunsuzuguje. Sorry. Nyine wagoye akazi nini? Umuntu muzima atwara imodoka nturareba ko moteri imeze neza, ubizi ko moteri ari umutima w'imodoka? Nta soni, ntabwo ncika uyu munsi arega. Ngwino hano nkwereke, nta soni se kuri kwirakaza. Se ndakajwe n'iki karo? Wokora ibyo ugomba gukora ukareka ko Ta soni. bigutesha umutwe. Utesha umutwe w'iki mukamuso? Ubwo urabona ko urakina ura ego mana y'isi he cyakoze ufite Iki? Cyakoze ufite ibibazo pe. Si ibibazo by'iki? Aha Kuzana kantu bajya ibibazo. bagashira hewe? Ngaha turagashira. Dore ko nkurusha n'ibintu by'imodoka. None mukamuso, Ni iki? ubu ngubu koko iyi moteri urabona ari nzima? Bivuzwa n'iki kuba nzima karo? Dore ivumbi, dore ivumbi, ndakurahiye mana we, iki ni igitangaza. Aho mukamuso, ni iki? uzi ko uri umunyamwanda neza neza. Ariko se ndi umunyamwanda nakuja mu nda y'imodoka nkaja kuyoza? Tayari andi manota Ndatira imodoka nje. Andi manota 5 yakuvuyemo mukamuso. Karo, reka gukabya, uraje unkuramo amanota, unkuramo amanota nta kintu nkoze. Aho mukamuso, kankubaze, umuntu muzima atwaye imodoka yuzuye ivumbi ringana gutya Yuzuye uri ivumbi se? kwimana? Urashaka ngo nje mu nda y'imodoka nje kuyoza? Ndagira gutira imodoka nje no kwirirwa ngo nyimenyemwo amazi gapfa ngo ndi kuyoza? Aho mukamuso, kankubwiye tuvugishije ukuri, aha hantu hari ivumbi ringana gutya koko watwara umuntu akaba muzima? Ese uwo muntu umutwara yicaye aha cyangwa bari mu modoka Mana mo imbere? Kristo w'i Nazareti we ye uzi ko imodoka yagiye neza neza ikaba umucucu, uzi ko ari kahandi twakirinaga akabumbu neza neza Karo, we. wije ukabye, kuri ukabya wagira ngo ni nje waje udakarabye. Urandebera mukamuso. None se ibi bitwaye iki ko hano hapfundikiye? Kora hano unyereke ku ntoki zawe kuntu hasa. Se karo, wareka ibyo ngibyo biri mu kizami. Kora hano ibitamu kizame sinje gukoresha. Kora hano. Tahukoze karo, nimba ari amanota Andi uyakureho. manota 5 yakuvuyemo mukamuso. Jureka kuzana amategeko kaya farawo hano. Aya ngaya ni agasuzuguro, nta soni, umuntu muzima utwaye imodoka isa gutya koko? Sa gutya mbese aha ngaha ubundi ninde muntu wagendera? Uswa nkamwe mutwara abantu, umuntu akagenda korora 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 inzira yose, nimutera abantu uburwayi. Ko yintwaramo ko hariya karekezi kubizi ko ujimutira wari wantwara ndi gukorora. Mukamuso, uje witonda, iyi modoka nayitiye ndagenda nkayihanagura nkayoza nkayigira neza. Ni wewe Ndebera we. wayishe rero, wamenye mu amazi. Yego. Rero saha barahoze. Byarangiye amanota 5 nagukuyemo, nta nico wabikoraho, ni ukuri kw'Imana. Ariko uri gukabya akaro kanini, ibibazo uri kuzana Akoze bidafatika, mukamuso. Ubu bidahuye. Ngubu koko mpamagaye ya Fanta akaza hano, kamwiye ku mwanda imodoka ifite, ko yatambwira ngo kureke utahe noneho. Ariko se mwafande woza akaja kureba mu kizuru cy'imodoka yaba ari gushakamo ikintu? Ako ntuzi umafande wacu kutagira umutima, mukamuso, ko afite umutima mubi, ko Uruta atakubukene. uwawe? Sha, umuntu ukuruje umutima mubi muri aka kazi ntabaho, uwo yarapfuye. Kamusoje, reka nzi ico nzi, co nuko akazi kanje ngakora neza, kandi ntago ndashaka kukwibira ngo nukuru umudamu wanje. Erega sinagusabye kunyibira, nagusabye kugira ngo nanjye nkoreshe ubwenge bwanje nzi, ariko ntushaka nuko ngira ico nkora. Kamuso, byarangiye amanota 5 namaze kuyakuramo, kandi ntari nico Ni akazi abikora. kawe, Karo. Tasoni njye Nzi nuko mu bintu nakwigishije, nje nakwigishije kugira umwanda. Kugira ase, Karo, undusha isuku. Ntari kandi nemere ko mukamuso ndashinzwe isuku yo mu rugo, aho kintu c'imodoka. Iyi ni imodoka itwara abantu, ntabwo ari imodoka itwara inyamaswa cyangwa itwara ibishingwe. Ariko se hari umuntu Iyi wica? modoka itwara Karo, nje umva, ukora ibyo ushaka. None ntabwo nje nawe tuye kwigendamo. Tuge kwigendamo se iminota Ntabwo turi abantu. ingahe tuge kwigendamo? None se uragenda wicaye hano? Ukumva ko nagenda nicaye mu vumbi ringana gutya, mukamuso? Ivumbi hano niho ugiye kwicara? Woje Twiburana kwiyenza. izo Karo, modoka tugende. Nimba ufite ibibazo byawe bwite, wowe uretse kubizana no mu kazi. Aga nakubwiye ngo uje uteka umuntu agenda ariya ko waranze. Genda ariye si ibyo ngibyo uri kubihuza n'akazi. Birakugaruka. Uje Ico urebe. nzi ico ngambara umukandara, tugende, mukamusoro. Nabo mbara tugende. Urantsinda sha, 5 niteguye gukuramo meza cyane. Ugize Imana. Karo, uri gushaka gukuramo ayo manota yose ngo ahinduke ibiryo waje utariye ubigeye, ni iki wabaye? Ah, mukamuso, ngomba kugendera ku mategeko arega. Ngomba Uri kugenda ku mategeko? Ngomba kugendera. Ncungu ncungu, ntege amasaha, untege iminsi, ariko mfite ibibazo. Ako se Iperime. Nikinguteze koko kubizi neza ko iyo ugeze mu modoka wambara umukandara, ukabwira n'umupolisi uko utwate ambara umukandara. None se Ni ico sinabikoze. kintu nari ntegereje rero, iyo utagikora 5 yari kukuvamo. Nagikoze, rega ntabwo Urayatsindiye ko rero, dore narize. Donyaguteranyijeho ngaya, utaba ngo nakwibye, ngaya nyateranijeho ureba. Watanyije ni heza, yo wankuyemo, wankuyemo aricyo nakoze. Mukamuso, ntituburane. Reka. Tugende, tasore akundi buretse undi kuri kugenda urakaye, siko naho ngaho ari amanota nagukuramo. Ndetse kugira ngo ndakajwe. Umuntu agenda atari guseka, atari kumwenyura, ibyo bintu bibaho? Ndagenda ndi gusekera abahisi n'abagenzi, ibiti n'amabuye byose ndi kugenda mbisekera, Karo. Hanyuma se uragenda urakariye nde? Ndetse ndarakaye. Ahangaha nshobora kubona ko wandakariye ukananta ku giti nkaba ndapfuye, tasoni. Ndakumaniwe pe. Ahangaha nandi manota ahangaha agiye kuvamo pe, cakoze ndakuramo 3, ntagukuramo 5. Ariko se Karo, uri kunkuramo amanota 3, uri kugira ngo ngende ndi gusekera? Ndagukuramo da, si umuntu ubuzima ngenda arakaye. Uje ureka, mukamuso, ntabwo umuntu ukora akariye yanakuroga, yanakwica. Uje utinya umuntu warakaye. Ariko Karo, uri gutangira ngo umuntu ngo yakuroga, umuntu uje gutwara imodoka azana uburozi. Uje ureka kwiyubahuka no kuzana utuntu tw'udutiku dutiku, iyi perime yawe irandambiye pe. Aho ko mufite amagambora, waje kuvuga cyangwa waje gushaka perime? Naje kuvuga cyangwa naje gushaka perime se? Ubwo uri gutuma nyishaka cyangwa uri kuntera amagambo ngo nigwe mvuga buri kanya buri kanya? Mukamuso, Umuntu ntaka. umupolisi w'igihugu wa leta ngo ni umunyamagambo, tayari ni mama andi manota 5 amaze kukuvamo. Ese nturi umunyamagambo? Aho naze sindatangira gutwara, turamye ngo ntwara gute? Kudakeneye guceceka ngo utware imodoka, mukamuso. Ndatwara imodoka utambwiye ngo nyitware, Karo? Ntabwo nakubwiye ngo tugende. Mfite ibibazo pe. Ufite ibibazo biheze, nta soni. Ariko uhagaze nkwereke uhagaze umundi ahangandi Karori cyangwa ndi afande, ahantu hose twatangiye kubivuga ngo Karori, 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 bibe ko ndi afande, nje hano turi mu rugo. Nase nturi Karori, ryahindutse? Ahangaha ndi afande Karori, ibi bintu bya Karori ni ibyo mu rugo, ahangaha mu kazima ndi afande. Hakuna agasuzugura, mukamuso. Ariko se ngo usuzuguyemo Andi 5 ibiki, Karori? yakuvuyemo kera cyane rwose. Ariko rero Nta Karori, soni. ikibazo dufitanye ahubwo kirenze. Urakizi. Taco nzi. Urakizi. Kirenze ico ngicyo uri kuvuga ko ari ikibazo. Mukamuso, Wanta kwisi afande Karori se woje untandukanya na rubanda? Aho mukamuso, ubu ngubu wemeye ko ndi mu kazi, iyo mvuye mu kazi nkava hariya mu rugo ukabona ndasohotse, ntabwo mba nkiri Karori umugabo wawe, mba nabaye afande Karori. Cinjira umugabo wanjye. Cinjira mu gipolisi, mukamuso, mba nabaye afande. Hakozwe nabaye afande mu minsi 3 ya mbere, mukamuso. Ndetse ngenda bihakanye. None mbihakana. Kuki udashaka kunyita afande? Ndetse kukwita afande birakongerera iki? Ntabwo ndi kubana nawe, mukamuso, amanota 5 yamaze kukuvamo yo kutanyita izina ryanjye. Gushaka no gushaka gusuzugura amapeti bampaye, ntasoni. Ese ubundi ko wakabaye urushati kuba utuvugishije kuri umuntu wakuzanye akagutura mu muhanda, ngo ugiye kuja ukoresha amaperime, ni ukuri ko Imana yakubonyemo igiki? Ariko mbarushati we aho mukamuzo uzi kuje unsuzugura. Wakabaye kugutekera bariya bantu, ni uko utazi no guteka. Oh, aho mukamuzo wabonaga nkora imyitozo ngororamubiri ya buri munsi, mbyuka mu gitondo nkaja muri siporo, ngakora amakosi, ibintu byose nkabikora, ugomba ko ndabarushati njyewe. Kubwiye ko yadusuzuguza kandi ko none se umuntu ukorera igihugu we yitwaza icubahiro afite, none agakandagira ku muntu? Ahubwo se njyewe nafata amashuri nize n'icubahiro mfite, nkaja gutanga amanota ku muntu utakwiye, mukamuso? Ariko se umuntu utayakuye amanota, ndakuye naye karo? Nose mukamuso? Ko nize, kuzi ko wanyigishije ko ibintu byose biri ku murongo, ko mfata meze nk'umwana pe. Ibintu nakwigishije ntabwo aribyo uri gukora pe, ahubwo uri gukora nk'abana. Oya karo, urabizi pe, mu mutwe wanje ndashaje, ariko umutwe wanje urabizi sinja nibagirwa ibintu byose, ndafata wanyigisha imodoka iminsi None itatu. Ibintu nakubwiye ko nakwigisha imodoka mu minsi 2, ko wari uyimenye, ko nta kintu uri gukora mu byo nakwigisha. None se Mukamuso. wampaye umwanya ngo nkore? Kuri gutera amagambo gusa, kuri gutera amagambo Karo, ndi gusa. kwivugisha ni ukuri. Kuri gutera amagambo gusa, ko nakwigisha gutwara, sinakwigishije kuvuga ko tushaka gutwara, ushaka kuvuga gusa. Natwara se utaranyemera ko ntwara? Ariko Mukamuso, ishyano tugende. rirabunga abaho. Tugende. Ndarenganye pe, uyu munsi Imana iwundindire. Kandi ugenda ucecetse cyangwa amanota nyakuremo nyamaremo. Se navuze iki? Kare kose se ngaho. Shere. Ngaho hagarara ngaho ndebera, tayari andi manota noneho 15 aragiye, mukamuso, tasoni. Amanota 15 se agiyeyo noneho nayikise ngo Ubwo uhagarare? Ubwo se uhagaze, mukamuso? Umuntu muzima ahagarara mu muhanda, imodoka nyinshi, reba hano, uri kubona imodoka zose zitari gutambuka? Ese se wowe ngo mpagarare ariko se ibi ni iki? Mukamuso. Icyo ndakoze ngo ndagusuzugura? Iyi ni Icyo nkoze ngo iyi ni ikibazo. Tirike none ntaweza amategeko y'umuhanda. None se turi kuri kwizana? Ahantu ho guhagarara, aha ni ahantu haba hazi hari icapa canditseho ngo hagarara. Umuntu muzima ngo hagarara mu muhanda, ngo ari umuhafande ugahagarara. None ubwo ndahagazeho ntiwankura? Yesu, ahubwo 15 ni makeya, mukamuso, kangukure 25. Yesu Kristo w'i Nazareti, nguko. Ariko mpuye n'uruva gusenya we. Gusa imodoka zitugongeye hano muno muhanda kuko bari abana gakuru na gato, ninde wazabarera? Ako karozi kuri ikigeragezo ni ukuri uri ikibazo pe. Aho uzi n'ikindi, mukamuso, shaka ahantu uparika, amanota yawe yarangiye, yashizemo n'ubundi kampamagara yafande mubwiye ko amanota yawe zero gutya gutya bamaze kuyibona. Ariko se mbonye zero nakoze? Ntacu kiri gukorera rega, amanota yawe Ntacyo kiri yarangiye. gukora se gute karo? Ubu se uzaba utwaye mugenzi akubwiye ngo hagarara, uhagarare mu muhanda hagati? None se mugenzi ni umupolisi karo? Ibintu bibaho. Natwara umupolisi yamwe Ewe, muhagarare guhagarara? Ahubwo uranyisa, ndagira nte, hagarara hariya, mukamuso. Ndarengana. Perimi wamaze kuyibura gutya, ufite zero So mbi wakumva cyane. uruvuga ngo ndakwica, ntiyagira ngo ndi umurozi cyangwa ndi umwicanyi. Hagarara, hagarara, hagarara. Mpuye Hagarara n'ibibazo ahangaha. pe. Hagarara, nta Ahagaze. soni, sohoka mu modoka utahe, amanota yawe yashizemo. Se kare ko ari wanyigishije gutwara, nkaba mbona nanje umpaye zero ngo ntaco nkoze, ubwo wowe permis wayibye ra? Niba kibi ngo mubura aho wicurangira.